Reka fata ibitabo byacu turirimbane indirimbo y'ijana na mirongo ine na gatanu mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Kugukorera ni byiza, mukiza wanjye. Ituro mutuye mwami ikunezeze. Turafata twese ibitabo by'indirimbo turirimbane iyi ndirimbo dutangira iteraniro ryacu rya mbere y'uyu munsi. Chira, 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 chira
Korali Nayote iririmba indirimbo Karibu Korali Nayote. Kumwinginga ngazamukize,
ikinako jitusengera moni we wayubatse ati tatu no muntu kwiriye kumugirira ucyo kuko ni sinako jitusengera moni we wayubatse Kristo basangwa bagatenga batarabashitsi mwese rwose mwahaguruka mukadusuza kabiri gatatu amen murakoze cyane imana ibaho umugisha reka twakire kandi korali nayote isoje kuririmba nayo isuhuza iriteraniro gatatu amen Korari Holy Nation nayo nihaguruke isuhuze iteraniro. Gatatu. Amen. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha korari ukuboko kw'iburyo namwe nimuhaguruke musuhuze iteraniro. Gatatu. Amen. Imana nibahe umugisha mwese. Dusabe abadiakoni ko byicaro by'abaririmbyi huzuye abandi baza bicari mu bakristo kandi babyubahirize reka twakire abashyitsi basangwa n'abantu bahora baterana nubwo tutarabakira abashyitsi barimo byicaro bitandukanye abo nabo nibahaguruke
abashitsi basangwa duhora duterana buri gihe abahari ni muhaguruke tubakire turi bwakire nabandi bashitsi abashitsi basangwa baterane natwe buri gihe reka dukomere imana amashyi kandi tuyishimire nimudusuhuze kabiri gatatu amen imana ibishimire cyane reka twakire hano hagati mu iteraniro abashyitsi baje ari ubwa mbere cyangwa se abamaze igihe badateranira hano mu gatenga uyu munsi imana ikaba yabaciri inzira bakaba bateranye namwe muhari mwahaguruka tukabakira abamaze igihe badaterana baje ari ubwa mbere aho ngabo batandukanye n'aba bandi mwahaguruka niba muhari nta mpamvu yo kwicara umushyitsi wo muri icyo cyiciro tuvuze murakoze nimudusuhuze kabiri gatatu amen dukunda abashyitsi turabishimiye reka twakire abadiakoni namwe nimuhaguruke byicaro byanyu abari mu mirimo murambure ikiganza musuhuze iri teraniro kabiri gatatu amen aba ni abakozi b'imana bagira uruhare rwo kugira ngo amateraniro abeho kandi agende neza turi kumwe na mushumba rujurama nawe yasuhuza iri teraniro arakoze cyane turi kumwe kandi na mushumba wa paruwasi yacu agatenga nawe yasuhuza iri teraniro ni nawe mwigisha wacu murakoze reka twakire abandi bantu benshi cyane bakurikirana iri teraniro ryacu rya gatenga kuri cano y'umudugudu wa gatenga ADPR gatenga abari mu Rwanda n'abari mu mahanga nabo turabakire mu izina ryande rya Yesu Kristo amen reka nanjye mbasuhuze haleluya haleluya imana nibarebe neza reka twese duhaguruke rero dusuhuzanye muri andamukanyo yacu y'abana b'imana rimwe kabiri gatatu murakaza neza bene data imana ibaho umugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda amen musuhuzanye gutya kwa kundi murakoze reka twakire korari Ordination iraririmba kora singufi ya Moraho, na imane
kwigisha yo mugakiza kima kongera imana yacu amashyi menshi kubw'umucyo wa Kristo watuviriye. Haleluya. Hallelujah.
bikwiriye abakristo nyakuri abihanga ingeso banasesa umuremyi mugende bikwiriye abakristo nyakuri abihanga ingeso banasesa umuremyi wabo mugende bikwiriye abakristo nyakuri abihanga ingeso banasesa amashyi ayo mashyi n'ay'Imana Imana itwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo utunge imitima y'ubwenge tugeze mu mwanya mwiza wo gushimira Imana duha agaciro by'Imana yadukoreye reka dusabe buri wese ahaguruke dufate uyu mwanya wo gushimira Imana mu isengesho ugire icyo ubwira Imana muri uno mwanya uyishimira tugeze mu kwezi kwa 12 mu matariki 27 harabura iminsi mike ngo dusoze umwaka 2020 ni Imana yahabaye nimuhaguruke dusenge Imana tuyishimira mwarimu Spiriere kamusabe aze hano hafi adufashe mu isengesho ariko turambura ibiganza byacu nk'ikimenyetso cyo guha Imana icyubahiro tuyishimira kandi tangira ushimira Imana imirimo n'ibitangaza Imana yagukoreye na uyu mwanya ubu wawe ugire icyo ubwira Imana tugusenga Imana tuyishimire ukwiyamashimwe Yesu imirimo ya hari byumore na senga unde mu mutima mu rugendo yatukwishe ukwiyamashimwe
y'amashimwe uzamura ibiganza byawe ubwire Imana ngo ukwiye amashimwe imoya wiranangaza hari ibyumore turagushimira dufite impamvu zirenze imwe zirenze nyinshi zo kugushima dufite ibintu byinshi bifatika twabwira imitima yacu twabwira n'abandi tukavuga kuri Imana yo gushimwa wabanye natwe mu misozi ubana natwe mu mataba twabonye gukomera kw'Imana yacu niyo mpamvu duhagaze hagati y'abahamya benshi tugahamya kuri Imana yo gushimwa niyo mpamvu duhagaze hagati y'abahamya benshi tukavuga ngo uri Imana yo gushimwa wahanganye n'ibyaduhanganye natwe uri Imana yigwatirije mu mwaka 2020 urinda buri muntu wari we wese uhagarara nawe mu ruhande rwe nutarakubonesheje amaso yaragukabakabye arakumva bisobanura ngo nimumye yabonye imirimo yawe bisobanura ngo nutumva yumvise imirindi yawe yo gukora amaso yacu yabonye imirimo y'Imana duhagaze kuri iyi tariki tuvuga ngo uri Imana yo gushimwa iyo Nebukadinezari yahamije hagati y'abakomeye akavuga ngo nta yindi mana yabasha gukiza bene aka kageni badutambukije mu itanura ry'umuriro byaratse amaso arabibona byaratse abakomeye barabibona byaratse amahanga yose aravugishwa ariko wahagararanye n'abantu bawe muri uyu mwaka turagushimiye ko wakoze imirimo ikomeye turagushimiye ko wabanye n'impfubyi wabanye n'abapfakazi wabanye n'abazwi ndetse n'abatamenyekana mbaraga zawe zabarinze bombi turagushimira sekirite wahaye igihugu cyacu niyo wagiye ushyira ku muntu ku giti cye tukuramburiye ibiganza tukuramburiye amaboko turavuze ngo akire ishimwe turavuze ngo himbazwa turavuze ngo akira gukomera twifatanyije n'ibizima n'abakuru n'abamarayika n'abatuye isi bose turavuze ngo icyubahiro kibe cy'Imana yacu muri uyu mwanya tukuzaniye amaturo y'amashimwe ngo tugushimishe indimi zacu ndetse n'ibikorwa byacu turavuze ngo wemerere imitima yacu gushime nubwo tutabasha kugushima uko bikwiriye ariko akira ishimwe ryacu ryakire ryakire urakoze nyiringabo urakoze kukoza ibirenze ibyo dusabye urakoze kukomeje guhagarara natwe muri ibyaravuze ngo Mana wadutabaraga mu minsi ya kera nanone uzaje uturengere niyo mpamvu tugushimiye tunakuragiza n'undi mwaka uri imbere kukuri Imana yacu idasaza urakoze yuko uri kumwe natwe mu izina rya Yesu amen mbere yo kugira ngo tuzane amaturo yacu y'ishimwe muraba mwihanganye gatoya turagenda tubayobora ko gahunda igenda ikurikirana twihanganye gatoya mbere yo gutambukana amaturo y'ishimwe reka tubanze twakire abantu bafite mashimwe muri kino gitondo hari ibyo Imana yakoze mu buzima bwabo basanze batabyihererana reka rero tubasabe batambuke kandi ubwo korarwo ku buryo nabo barabitegura kuririmba turaza gusoza uyu mwanya bahita baririmba imyiteguro bayitangire ubu ngubu reka dusabe Ndahimana Maurice famille batambuke baza aha ngaha bafite amashimwe
barashima imana nibarangiza gushima imana famiye bihibindi Flavie nabo bafite ishimwe nabo bari buze gushima imana karibu mutambuke uze hano ibyo imana yabakoreye Haleluya. Eduagaza dushima imana cyambere turinzi tugeze ya munsi tugihunga ku mukabazima. Imana ihabwe icyubahiro. Icya kabiri kiduhagaritse ahangaha nka famiye ku itariki 21 z'ukwa 11 Imana yadukoreye ubukwe. Idukorera ubukwe bwiza. Unezeza umutima wanjye ndetse nibyo nibwiraga njyewe birarenga. Ubukwe budafite stress na gatoya. Nta kintu na kimwe nabuzemo nta kintu na kimwe umutima wanjye wifuza gutigiza ubona duhagaze ahangaha dushima imana reka mpe na madamu ashima imana haleluya haleluya nanjye mpagaze ahangaha nshima imana cyane y'amahoro nshima imana yampereye umugisha mu gatenga ihanyu bakiriye urugo yahampereye agakiza mbona umubatizo kuva 2018 ntabwo yigeze intererana imbere cyubaho Yeka Imana tuyongera amashyi menshi Imana yabakoreye ubukwe budafite ibibazo Imana tuhi icyubahiro murabona ko ni umuryango mwiza uriya ni umugore uriya ni umugabo Imana ibishimirwe Famiye Flavie batambuke tonereho umwanya wo kubwira umuntu wakoze ubukwe ntashima imana afite igihombo gikomeye ni byiza kuvuga iby'Imana yakoze Haleluya Twagazanga nga famiye bihibindi Flavie Ibyo gushima Imana ni byinshi ariko turashima Imana ko Imana yadukoreye ubukwe ku itariki 11 z'ukwa 12 2022 Imana yadukoreye ubukwe bwiza cyane hari abo twageze hagati tubona birakomeye dusenga Imana ariko Imana yadukoreye ubukwe bwiza cyane birenga uko twabyifuzaga turashimira nyobozi y'umudugudu yatubaye hafi turashimira abakristo baduperi gatenga cyane cyane by'umwihariko turashimira korari ukuboko kw'iburyo badufashije byinshi n'ababyeyi bacu Imana ibahe umugisha kame madamu na washimye sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe ati indirimbo uyakira barakoze Flavie murabona ko ni umuntu w'umugabo uriya ni umudamu we umudamu aravuze ngo ntago nabona amagambo ahagije navuga nkushima data imana yakoze ibikomeye natwe turishimye reka tuyihereze icyubahiro imana yubaka ingo zigakomera imana nishimye tubonereho umwanya wo kubwira aba basore n'abakobwa nabo bari gukoresha ubukwe ariko iyi minsi ntibyemere nibahumure bizemera ubukwe bwabo buzaba kandi buzaba ubukwe bw'umugisha amashimwe ni menshi nawe hari ishimwe ufite ariko tugiye kubikora mu kimenyetso cyo kurambura ibiganza byacu dutanga amaturo y'ishimwe dusabe babandi rero bafite amaturo y'ishimwe mwatambuka ariko dufite umwanya uhagije wo gutanga amaturo ntago ari byiza kuzira rimwe rwose haze bake bake tubibutse ko icyorezo cya covid kigihari tugomba no kukirinda haze bake bake nta mpamvu yo kuzira rimwe abantu ari 10 cyangwa 20 muratambukana amaturo yanyu yishimwe reka turangire rero n'abandi bafite amafaranga ariko bakaba bayafite kuri telefone na akanyenyeri 182
umunani inyenyeri rimwe inyenyeri zeru karindwi icyenda mirongo itatu na kabiri gatandatu urwego ukemeza ugakora umurimo w'Imana utanga ituro ry'ishimwe. Dusubiremo ni zeru akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe inyenyeri. Kode ni iyi cyane ku bashyitsi abasanga bo barayimenye. Ni zeru karindwi icyenda mirongo itatu na kabiri gatandatu urwego. Korari ko kw'iburyo nabo bararirimba indirimbo ebyiri bacunguje uburyo umwete natwe dutambukana amaturo yacu yishimye. Akamu na tarebe kumijango, atarebe kumijango.
ishuri atangirira icyizere ntacyo nciye akangabira n'uyu murimo mubona mora atangabira n'uyu murimo mubona mora ndashimira uwo nkunze na munsi akanyitangira kera ku giti cy'umusaraba akankunda atarebye ku buranga akankunda atarebye ku minyango atarebye ku butuzi ubwenge n'amashuri akangirira icyizere ntacyo nciye akangabira n'uyu murimo mubona akangabira n'uyu murimo mubona ndashimira uwo nkunze na munsi akanyitangira kera ku giti cy'umusaraba akankunda atarebye ku buranga akankunda atarebye ku miryango atarebye ku butunzi ubwenge n'amashuri akangirira icyizere ntacyo nciye yabonye ko nawunyitayeho nikaragura mwifata ntakivurira mfite umutima w'impuhwe uramusaga urukundo ruramushengura arasa umutima w'impuhwe uramusaga urukundo ruramushengura araza arabanza arahunga arababazwa n'ababari kwa ngaho arababazwa n'ababari kwa ngaho iyo nshungu yacu yaje mu isi ibintu byose irabimenya ibifite ubugingo ibitawufite birebye uwo muntu uje birumirwa aha agace agashya rero ku musaraba ubwo yari amaze gutanga byose byose izindi nshuro umwijima ku manywa izuba rirarenga ukwezi guhinduka amaraso ibitare biramenagurika abatware ibikomangoma bati ubu umwana w'imana iyo nshungu yacu yaje mu isi ibintu byose birabimenya ibifite ubugingo n'ibitawufite birenze uwo muntu uje birumirwa agashya rero agashya rero ku musaraba ubwo yari amaze gutanga byose byose birashoberwa isi nayo izindi nshuro umwijima ku manywa izuba rirarenga ukwezi guhinduka amaraso ibitare biramenagurika
Tikangana, Sanjolae.
Yesu numami wa mahoro turamuhimbaza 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 Imana yacu turamuhimbaza Yesu numwami wa mahoro turamuhimbaza Kristo numwami wacu turamuhimbaza Yesu numwami wa mahoro turamuhimbaza Himbaza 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 numwami wacu Yesu numwami wa mahoro turamuhimbaza Yesu numwami wa mahoro turamuhimbaza. Reka duhaguruke twese turasaba dirija wa korali kwa kwiburyo hamwe n'abaririmbyi bose barahaguruka muri rusange ariko abantu bacikanywe mu gutanga amaturo y'ishimwe nabo barayatambukana. Reka tubasabe muhaguruke numwanya wo kwitegura kumva ijambo ry'Imana ariko duhimbaza Imana ho gatoya abantu bashyira telefoni zabo ijwi ritoya cyangwa bazizimya koko telefoni nazo ziteza umutekano mukeye numwanya rero wo kwitegura kumva ijambo dutuje abatanga amaturo y'ishimwe karibu niyo korasi duhimbaze imana n'iminota nk'itatu cyangwa ibiri yasatuye mijuru ibyo yange nebyose bicucumuka ho Ivuraho sinabasha kuima yasatuye yasatuye ijuru yego ibyo yangene yose bicucumuka bicucumuka ho Ivuraho sinabasha kuririmba na twese yasatuye yasatuye Ijuru ito yangene yose bisucumukaho ibura sinabasha twagiye yasatuye Ijuru ito yangene yose bisucumukaho Sinabasha kuimba Yasatuye Ijuru Ibyo yangeneye byose Bicucumukaho Ibura Haleluya Sinabasha kuimba Twagiye Yafashe imigisha yose Imigisha yo mu mana Ihumbira muri Yesu iramuhunga Yafashe imigisha yose yo mu mana Imigisha yayalele Ihumbira muri Yesu iramuhunga Yafashe imigisha yose
ibyishimo umuntu ugeretse ku wundi ngaya amahoro ngaya amahoro ngaya amahoro ngaya amahoro dore ibyishimo ubuntu ugeretse ku wundi ngaya amahoro ngaya amahoro ngayo ngaya amahoro dore ibyishimo ubuntu ugeretse ku wundi uya haleluya Haleluya. Yafashe imigisha yose. Haleluya. Yafashe imigisha yose. Ayibumbira muri Yesu Kristo. Imana irangije iramuduha. Reka tuyikomere mu mashi. Imana yaduhaye Yesu. Abatari bafite ibyiringiro. Tukaba tubifite kubera ko Imana yaduhaye Yesu. Imigisha yose. Haleluya. Yose yose yose. Ibumbira muri we irangije iramuduha. Imana tuyihaye icyubahiro. Reka twihangane twongere duhaguruke dusabe mushumba Jurama asengere umwigisha turamara umwanya twicaye. Reka musengere dukomeza kwibuka ineza y'Imana yafashe imigisha yose ikayibumbira muri we ikamuduha. Haleluya. Iri jambo riramfashije karibu mushumba Mana turagushimiye izina ry'umukiza wacu Yesu Kristo waje atumwe n'Imana muri yisi kugira ngo natwe tumenyekane turagushimira imigisha yose wabumbiye muri we turagushimira yuko waduhaye Yesu turagushimiye mana turagushimiye cyane igikorwa gikomeye wadukoreye yaje muri yisi kugira ngo atangarize abantu bose barimo twebwe ubutumwa bwiza yaje muri yisi kugira ngo amenyeshe abakene n'abagwaneza ubutumwa bwiza yaje muri yisi turagushimiye mana ibikorwa byiza wakoze ku bwacu waje umutumye ngo aze gutangaza ko tubohorwa mu ngo y'ibyaha twarimo wamwohereje kuza ngo aze gutangaza impumyi ngo zihumuke natwe twari duhumye duhumishijwe n'ibyaha n'ibicumuro twarimo turagushimira mana mu izina rya Yesu igikorwa cyiza wakoze waje kuvura imvune abantu bari bafite mu mitima yabo waje gutangaza umwaka mwiza w'imbabazi turagushimiye Kristo Yesu wagize neza watumenyekanishije ku mana ubu turi abana b'Imana muri uyu mwanya tugiye kumva ijambo ryawe ubutumwa bwiza bwamamara mu isi yose ubutumwa bwiza bumenyekana mu mahanga yose Yesu Kristo turagushimiye kuko ubutumwa bwiza harimo imbaraga y'Imana ihesha uwizeye wese kubwakira ngo akizwe dufashe twese kwakira ijambo ryawe ukoresheje umukozi wawe mwambika imbaraga zawe mwuka wera muzeho cyane natwe abakristo twicaye imbere yawe tuguteze amatwi ngo twumve ikiganiro cyiza cyo gutangaza amahoro cyo gutangaza ubutumwa bwiza bw'umunezero waje mu isi kubwacu urakoze kumvise gusenga kwacu tubyamaje utwe mu izina rya Yesu umukiza wacu amen Haleluya. Kirango dufate Bibiliya zacu. Tusome ijambo ry'Imana. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 9. Cy'umuhanuzi Yesaya ibice 9 turasoma duhere ku murongo wa kabiri
Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 9 turasoma duhere ku murongo wa kabiri. Tugeze ku murongo wa gatatu twongereho umurongo wa gatanu. Tusome mu izina rya Yesu. Abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi. Abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo. Bagwije ishyanga wabongereye ibyishimo, bishimira imbere yawe ibyishimo nk'ibyo mu isarura, nk'iby'abantu bishima bagabanya iminyago. Umurongo wa gatanu, nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese, Uhoraho, umwami w'amahoro. Amen. Twongere dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 4, umurongo wa 15 n'umurongo wa 16. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 4, umurongo wa 15 n'umurongo wa 16. Ariko kugira ngo tuyumve neza, reka duhere ku murongo wa 12. Tusome mu izina rya Yesu. Yesu yumvise ko babohesheje Yohana, aragenda ajya i Galilaya. Yimukira i Nazareti, atura i Kaperinayumu, umudugudu uri ku nyanja, mu rugabano rwa Zebuluni na Nafutali. Ibyo byavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore ngo, mu gihugu cya Zebuluni na Nafutali, hafi y'inyanja hakurya ya Yorodani, ni Galilaya y'abapagani. Abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi, kandi abari bicaye mu gicucu cy'urupfu, mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyaro, bamurikirwa n'umucyo. Amen. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Turi mu bihe byo kwizihiza Noheli, ntabwo n'ubundi twari twabisohokamo. Turacyari mu bihe byabyo. Niyo mpamvu nashimye yuko tuganira ku ijambo ry'Imana, ariko nanone tutaretse kuzirikana ibi bihe turimo bya Noheli. Ijambo ry'Imana, intego narihaye cyangwa se umutwe waryo, ni impamvu nyamukuru zatumye Yesu aza. Impamvu nyamukuru zatumye Yesu aza mu isi. Kandi izo mpamvu, nubwo abantu bavuga nyinshi, njyewe ndavuga nkeya. Ndavuga impamvu zigeze ku mpamvu eshatu. Ari nazo mpamvu, ari nacyo ngira ngo ahari cyagatumye twizihiza Noheli. Izi mpamvu nizo zagatumye abakristo ubundi twizihiza Noheli. Impamvu ya mbere yatumye Yesu aza mu isi kwari ukuzana umucyo. Impamvu ya kabiri kwari ukudukura mu rupfu. Iyo niyo mpamvu ya kabiri yatumye Yesu aza.
kwaro kudukura mu rutsi impamvu ya gatatu kwaro kugira ngo Yesu aduha amahoro izo nizo mpamvu ngira ngo kuri uyu munsi muri iteraniro tuzifashishe tuganire ijambo ry'Imana tumenye ikintu cyazanye Yesu tujye twizihiza Noheli tuzi neza icyazanye Yesu mu isi nibyo koko abantu bararimbisha iyo ugeze mu mihanda nijoro nimugoroba usanga amatara arimo yaka nk'aya ngaya arimo kwaka aha ngaha mu rusengero kuri Noheli n'uyu munsi wa none twateguriye Noheli ariko ayo matara ntabwo turayakuraho ese mwari muzi icyo bivuze ibingibi bishatse kuvuga Yesu isi yakiriye mu gihe cy'umwijima mwinshi mu gihe gikomeye cyane umwijima ari mwinshi cyane watewe n'icyaha iyo twizihiza Noheli iyo turimo kwizihiza Noheli dukora umunsi mukuru wa Noheli ibi bijye bitwibutsa yuko iki ngiki ari ikimenyetso cy'uko Yesu ari umucyo w'isi iyo niyo Noheli Yesu yaje mu isi Yesu yavukiye mu isi isi cyuzuye umwijima mwinshi cyane abantu bari mu mwijima araza arabamurikira abaha umucyo none uyu munsi wa none turaririmba Noheli turi mu mucyo wa Noheli Noheli turakomeje na n'uyu munsi wa none ku cyumweru dore amatara arimo araka agira gutya agira gutya agira gutya yibutsa ngo iyi Noheli Yesu yaje mu isi ari umucyo amurikira mu mwijima atsinda icyaha atsinda imirimo mibi umwijima urahunga iyo niyo Noheli Yesu yaje azanye umucyo Imana ishimwe cyane ahari yenda abateguye neza ariko ntimwamenye ahari icyo byari bishatse kuvuga aya matara ari matera arimo yaka Yesu niwe mucyo Yesu niwe mucyo wacu Yesu niwe mucyo w'isi Yesu niwe utumurikira inzira Yesu niwe utuma tuba mu mucyo Yesu niwe waje kudukura mu bwami bw'umwijima haleluya atujyana mu bwami bw'umucyo ubwami bw'umwana we akunda haleluya Imana niyo yadukuye mu bwami bw'umwijima itwinjiza mu bwami bw'umwana wayo mu bwami bw'umucyo Yesu niwe mucyo Imana ishimwe cyane haleluya Amaze kuba
imana yimuka aho yarari yimuka I Nazareti ajya I Galilaya kandi byari byarahanuwe n'umuhanuzi Yesaya aho hantu yagiye ngo ni Galilaya y'abapagani Bibiliya iravuga ngo abantu bagenderaga mu mwijima babonye umuco mwinshi abari bicaye mu gicucu cy'urupfu abo ngabo babonye umuco mwinshi nibwo Yesu yatangiye kwigisha avuga ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana bubegereye buri hafi umuco babonye ahangaha naho Yesu yakuriye aho Yesu yakuriye aho Yesu ageze aho Yesu abaye aho ngaho haba umuco mwinshi kandi natwe niko byatugendekeye twari abanyamahanga twari kure cyane ariko igihe Yesu yazaga turashimira Imana ubuzima bwarahindutse avukiye mu bugingo bwacu ubuzima bwacu bwarahindutse iwacu twararaguzaga nubwo mpagaze ahangaha gutya iwacu baraterekeraga iwacu barabandwaga ibyo ngibyo barabikoraga suko navukiye mu miryango y'abakirisitu ariko ndashimira Kristo Yesu wansanze aramurikira ntabwo nari mfite Imana rurema ntabwo mu mwijima ntabwo umenye yuva ntiyujya oya aransanga aranyiyereka aransanga aranyihishurira ashyira mu buzima bw'umuco imiryango y'iwacu yanganaga ndatangira ndayihuza kandi bamwe baratangira barakizwa ndabishimira Imana Imana ishimwe cyane oh haleluya aho Yesu yageze abashyira mu mucyo abakura mu buzima bw'umwijima abahinda imyifatire ujya iyo wambaye ujya guhaguruka mu rugo ukavuga ngo ariko ubu ndikwije ubu ngubu abambona ndikwije maze iminsi ndimo mbabwira ngo hari abadozi bazi kudoda nabi ariko ibyo ngibyo naho abantu bamaze ahari gucura umwijima ntabwo waba uri umuntu uzi ubwenge ngo ugende wiyambitse ubusa utahe ibirori uzi yuko ariho abantu bakureba icyo gihe wapi icyo gihe ntabwo uba uri mu mucyo ahubwo umwijima uba ukugose mureke mbabwire abantu barize barize biga rimwe guteranyaho rimwe ko ari kabiri ariko nibande bibisha ubwenge bwabo bagacurika imibare ariko aho Yesu yageze umucyo uraboneka bamenye ukuri transparence aho ngaho iraboneka Yesu niwe mucyo isi yakiriye Imana ishimwe oh haleluya Yesu yaravuze ngo ni njye mucyo w'ukuri unyizera ntabwo azagenda mu mwijima ahubwo azagendera mu mucyo w'ubugingo Yesu niwe nzira kandi Yesu niwe kuri kandi Yesu niwe bugingo Imana ishimwe cyane cyazanye Yesu kwari ukugira ngo atangaze umucyo
umucyo umucyo utangazwe haleluya tuyeho mu buzima bw'umucyo imana ishimwe mpamvu ya kabiri yesu yaje kudukura mu rupfu iyo tuvuga urupfu iyo tuvuze urupfu hariho impfu z'amoko atatu ntabwo nshaka kuzivugaho ngo nzisobanure cyane ariko hari urupfu rumenyerewe rwo gutandukana n'uyu mubiri urwo ni urupfu rusanzwe ariko narwo kandi rwazanywe n'icyaha hari n'urupfu rwo gutandukana n'imana ruterwa no gukora ibyaha umuntu akaba afite ibyaha kuko imana ari iye abantu kugira ngo twiyunge nayo nuko dukurwaho ibyaha tugasanga imana urwo rupfu narwo ni urupfu mu mpfu zivugwa hari n'urundi rupfu rw'iteka iteka ryose izo ngizo yesu yaje kuzimara imbaraga urunguru dupfa kandi twese ahari batazagirirwa amahirwe yo kumva impanda tuzagira amahirwe yo kunyura mu rupfu yesu yagize irembo abakiranutse kuko yarumaze imbaraga imana ishimwe cyane haleluya kozi w'imana dawidi yabivuze neza aravuga ngo uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi asubiza intege mu bugingo bwanjye naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe yamamaza uburinzi ese uyu mwungeri ninde yesu yatubereye umwungeri amaze kuzuka yabwiye abigishwa be arababwira ngo nimujye mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza abaremwe bose arababwira ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi nimugende mubwirize ubutumwa bwiza abize mubabatize mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera kandi ndi kumwe na kugeza ku mpera y'isi abizera bafite ibyiringiro bafite ubutware umva Pawulo uko yabwiye Abefeso yarababwiye ngo namwe yarabazuye ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu ubuntu nibwo bwabakijije ibasurana na Kristo ibicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka ngo kugira ngo mujye mu bihe bikwiriye izerekane neza yayo itugirira muri Yesu Kristo umwami Imana nahabwe icyubahiro haleluya Yesu yaganirije Marita ikiganiro kuri musaza we Lazaro aramubwira ngo unyizera niyo yaba yarapfuye azabaho Yesu yaje kudukura mu rupfu Yesu yaje kudukiza urupfu kandi niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo wabongereye ibyishimo bishime ibyishimo nk'ibyo mu isarura bishime ibyishimo nk'abagabanya iminyago Imana ishimwe. Oh, haleluya. Ndibuka mukozi w'Imana w'umuririmbyi mwiza. Twaramurwaje. Tumaze kumurwaza. Agiye gutaha. Aratubwira ati haje umuntu ufite ishusho nziza cyane. Atarambwira ngo urakize. Ati none ndumva nezerewe ndumva nkize. Dusinzira mu kanya gatoya
abaratashya baramwishiriye namwe ni munyumvire urupfu rw'abakunzi be namwe ni munyumvire urupfu rw'abera uburyo Yesu yarugize irembo ngo turutambuke narindi mu rugendo nimo njyana na mushiki wacu umwe mwitabaro anyereka umuntu arambwira ati dore uyu kanseri yaramufashe kandi yabyaye ayibyariyeho ati dore umusatsi wose wararangiye ati ariko dore ibyishimo afite ndamubwira ngo uyu nguyu yakiriye ijuru Yesu yaje kudukura mu rupfu Yesu yaje kudutinyura Yesu yaje kuduha ubutware Imana ishimwe haleluya ikindi sorezaho Yesu yaje kuduha amahoro Yesu yaje kuduha amahoro yaje kuduha amahoro haleluya Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amahora adaturutse kuko twariye twahaze. Nabyo ni byiza. Ariko hari igihe bibura. Amahora adaturutse kuko dutunze. Nubwo ari byiza. Ariko hari igihe byanga mabyanze. Amahora adaturutse mu buzima bwiza turimo. Nubwo ari bwiza Yesu yaje kuzana Yesu yavuze ngo yaje kugira ngo intambara ziba n'ubugingo ndetse zibone bwinshi atwifurize imigisha yose niyo mpamvu na Dawidi yavuze ngo niwe mungeri wanjye sinzakena amenyerewe kimwe cyose cyo mu buzima kuko ari unyobora mu nzira nyobora ntabwo nzakena kandi sinzatinya kandi nzabona amahoro Imana ishimwe cyane haleluya data yarakoze Imana ishimwe niwe mahoro yacu uwo niwe mahoro yacu uwo niwe mahoro yacu haleluya kuko yahinduye twebwe babiri kumwe abisirayeli n'abanyamahanga abo bibiri yahiga abana abari hafi y'imana abari hafi y'amasezerano abantu bafite ibyiringiro byiza dore uko twebwe badutekerezaga batekerezaga yuko abanyamahanga turi kure y'imana hirya umva twatawe n'imana hirya kure cyane ariko Yesu ni mwiza ariko Yesu ni mwiza umva Yesu ni mwiza aruta bose aruta abayobozi bose aruta abantu bose umva ndagira ngo nkubwire Yesu ni we mahoro yacu kuko yahinduye twebwe ababiri kuri umwe yatwumvise n'Imana atunga n'imiryango buri wese afite amahoro ku giti cye niba ufite amahoro ntagira amahoro mufite amahoro dufite amahoro itorero twese twabihuza tugasangira amahoro Yesu yazanye amahoro Yesu yazanye amahoro Thank you.
Thank you.
Yesu umucunguzi shimwa mana ya mutanzu shimwa nawe turavuge shimwe cyangwa se waba wumva utari wakize nkwifurije noheli nziza nkwifurije noheli nziza uyu munsi Yesu arakije kureba imbabazi n'umwaka w'imbabazi nkwifurije noheli nziza yo kwakira Yesu mu bugingo nkwifurije noheli nziza yo kwakira umucyo w'ubuzima bwawe w'ubugingo bwawe ari we Yesu Kristo waje mu isi ari umucyo uyu munsi wa none ahari urumva nta byiringiro by'ubuzima nta byiringiro by'igihe kizaza ariko Yesu mwungeri wacu niwe wahawe ubutware bw'ijuru n'isi turi kumwe nawe uri kumwe nawe humura ntabwo bikuruhije byose ubimwegereze ubimusunikire nawe arakuruhura yabwiye Mose aramubwira ngo Mose nzagendana nawe kugira ngo nkuruhure bantu badafite Yesu bantu batagendana na Yesu bararushye we bari mu mwijima ibona umuntu akora mu mufuka mu isoko ry'umuntu mu mufuka w'umuntu mu isoko akibwira yuko hari abantu batamure ese buriya koko niba bamure akamuhuriza w'inkoni ni cyerekana umwijima mwinshi cyane ariko Yesu yaje kugira ngo atangaze umucyo Imana ishimwe cyane niba wumva uzamahoro Yesu yaravuze ngo mbasigiye amahoro urange ndayabahaye mitima yanjye yihagarare muhumure simba nk'uko abisi batanga mitima yanjye ikomeye kandi ntihagarare mahoro ya Yesu naho umuntu yaca mu bibazo naho umuntu yaca mu bikomeye cyane yumva ijwi rimubwira ngo humura ndi kumwe nawe mahoro ya Yesu atsikamira ibigeragezo atsikamira ingorane atsikamira ibibazo mahoro ya Yesu ni meza urimbyara avuga ngo ayo mahoro ni meza atangwa na Yesu ngira ngo yaravomye mu ijambo ry'Imana ndagira ngo abantu bumva ko twabasengera Imana bumva yuko bari kure y'ubwami bw'Imana bumva yuko badakijijwe abandi nabo kandi bumva yuko bateye Yesu umugongo mu mirimo ya itari myiza barimo gukora uyu munsi wa none mwese nabasaba kugira ngo muhaguruke dusenga n'Imana dusabe ibihe byiza bya Noheli Imana ibahe umugisha muhaguruke dusenga n'Imana mwaguruke dusengane Imana bantu bumva mutari hafi bibazo ingorane mpamvu runaka sarabigijeyo ariko Yesu arabashaka kugira ngo abahamagare muze kugira ngo abahimbaraga mwaguruke dusengane Imana bantu bumva ko bashaka ibihe byiza bya Noheli muhaguruke dusengane Imana Imana ibahe umugisha bakozi b'Imana bahaguruke dusengere abangaba batambuke tubasengere Imana ntabwo bapfukama ntitunabakoraho ahubwo barahagarara ahangaha tubasengere Imana twese tuba twaje gusenga Imana dusaba Imana kugira ngo duhe ibihe byiza Imana ibahe umugisha tambuka nawe watambuka tugafatanya gusenga Imana
byukuri butihagazeho urumva yuko ukeneye inkunga y'amasengesho ndagira ngo dusenge imana dusengane naba babiri babonetse sabe Pastor David asenga imana abasengera imana mana turagushimiye ijambo ryawe ni ryiza imitima ibuze ibyishimo ijambo ryawe riduha ibyishimo imitima ibuze ibyiringiro mu ijambo ryawe dukuramo ibyiringiro niyo mpamvu bene data bumvisha ijambo ryawe bagatsindwa naryo kandi bifuza amahoro yo mu mutima bakagira ibihe byiza turabasengeye reka ibibatera agahinda bikurweho ibyaha bibizingiraho bikababuza amahoro yo mu mutima turabyirukanye mu izina rya Yesu tubasabiye amahoro yo mu mutima reka bagira ibihe byiza ubugingo bwabo bube buzima turagushimiye yuko ubikoze ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera amen Imana ibaho umugisha mugende kandi Yesu abajye imbere ababere umuyobozi ababere umujyana kugira ngo twese hamwe sabe umushumba rujurama asenge muri magufiya adusengere Imana kugira ngo ibi bihe twavuze bituma twizihiza Noheli Imana nitubona itubone yuko rwose tubirimo tubwiriza ubutumwa bwiza dufasha abandi imirimo myiza dukora dusaba Imana Imana ntizatume ducogora ahubwo iyi mirimo dukora kuri urya munsi natwe Imana izaduhe imbere mu bwami bwayo mushumba se Imana Hala turagushimiye zina ryawe ryubaho ubwami bwawe buze muri twe dushaka bihano mu isi nk'uko biba mu ijuru ushimiye ijambo ryawe ryiza rizima twumvise dukeneye muri iyi si y'umwijima ko tumurikirwa nawe ni wowe mucyo urakoze Yesu kuko uri umucyo wacu dufashe iyi si yuzuyemo umwijima kandi w'ibyaha dukeneye inkunga yawe Yesu waje mu isi ngo tumurikire waje mu isi ngo tubere itabaza waje mu isi ngo ituyobore inzira tunyuramo utubere umujyanama ijisho ryawe riri kuri twebwe turagushimira ku ijambo ryawe twumvise ntabwo risubirayo ubusa ahubwo rirasohoza icyo waritumye muri twe uduhindure Yesu kandi ukora ibitangaza n'imirimo ikomeye muri twe ahari imisozi itengagurike genda gende buri wese akubone senze imana mu izina rya Yesu mukiza wacu amen reka dukomere imana amashyi duhaye ibihe byiza muri uyu mwanya twumvishe zimwe mu mpamvu zazanye Yesu imana ishimwe kandi munyemerere twerekeze ibiganza byacu kumushumba utwigishije ijambo ry'imana tuvuge ngo Imana ibigenze gute Imana imuhe umugisha tudatinze rero kwa masaha arimo arihuta turasaba korali Dayote yitegure yihuse cyane nta korasi murahita muririmba tugiye gutanga amaturo bazanye amafaranga kuri telefone turabarangira ariko mbere yo kugira ngo dutangire gutanga amaturo reka dusabe diakoni Maurice atambuke azahangaha asengere umuntu wese ugiye gukora mu butunzi bwe kugira ngo aho tugiye gukura Imana ihonge tambuka twitonze bake bake tubarangira bafite telefone cyane babashyitsi turizera ko abakristo bacu iyi kode mugomba kuyandika no mu gihe ubonye umugisha tutateranye ugatanga icya cumi cyawe na kanyenyeri 182 nyenyeri 8 nyenyeri 1 nyenyeri ni 079 362 kode ni iyingiyi ni 079 362
Imana ibaho umugisha korali nayo iririmba cunguje uburyo umwete Eriko hari umudugudu witwaga Eriko wabaga mababesha ba Yosuwa wabaga mababesha ba Yosuwa hari umudugudu witwaga Eriko hariho umudugudu witwaga Yeriko wabaga mababisha we ba Yosuwa wabaga mababisha ba hariho umudugudu witwaga Yeriko hariho umudugudu witwaga Yeriko hariho Come here.
Reka dushimire Imana, dushimire tuyishimire kuko bigaragaye ko ubwiza bw'Imana bugeze muri iri teraniro kandi Imana ivugiyemo amagambo akomeye ndumva afashijwe. Ndagira ngo dukomere Imana amashyi kuko Imana yakoze ibintu bikomeye. Ikindi wenda twavuga, turashimira Imana nyine ko tugeze mu minsi mikuru. Amatangazo dufite arasanzwe, ariko tuba dushaka ko abantu n'ubundi bagomeza kuyakora nk'uko tubyifuza. Twagiye tubasobanurira kenshi uko dutanga wenda serivisi zacu hano, abantu bagenda babyubahiriza, kunyura muri zone ukaza ukagera ku mudugudu wanyuze muri za nzego. Hanyuma kandi tukanababwira ko gahunda yo kwigisha abizera bashya, izo gahunda nazo zigikomeje, izo nazo tuzikora dutyo. Kandi iy'amateraniro arangiye, iyo gahunda y'abizera bashya iratangira. Bona kuvuga ngo iteraniro ndivamo, hari ikiganiro bari buganirizwe n'abarimu babo. Hanyuma no kuwa gatandatu iyo gahunda nayo tujya tuyikora ku masaha ya saa cyenda, mu cyumweru cya cyenda cy'amasengesho y'iminsi 70 yateguwe na ADPR mu Rwanda. Iki cyumweru tugezemo ni icyumweru cy'abanyempano bazasenga, bagasenga muri iyi minsi. Ubwo rero mwese tubahaye ikaze, kandi abanyempano ntabwo bivuga abanyamasengesho gusa, namwe muri abanyempano kuko impano ya mbere niyo kwirinda icyaha. Umuntu wese wirinda icyaha ni umunyempano. Ubwo rero twese ni ukuzasenga kandi Imana izadushoboza. Ikindi twavuga ni uko dufite cana y'umudugudu nk'uko bisanzwe tubivuga kenshi, ku bakurikirana inyigisho, kuwumva aba yafashijwe akaba yumva yakongera akagaruka muri bya bihe yagiriye mu rusengero. Ushobora kujya rero muri cyangwa se kujya kuri iyo cana y'umudugudu ukareba izo nyigisho zigishijwe kuko ziba ziriho. Ikindi twavuga ni uko twifuje ko abantu basoza neza umwaka 2020, ariko kandi tunasaba n'abantu ko bashobora gusoza basangiye na bagenzi babo. Ni igikorwa kiri gukorwa, abantu bamwe barimo baragera hariya bakadufasha kugira ngo dushyigikire, kugira ngo tuzishimane n'abantu bashonje, nabo tubahe ku byo kurya, nabo bumve ko Yesu agira neza. Mbega ibyo byishimo tubisangire muri ubwo buryo. Ndumva rero wenda ikindi twavuga ko tugira amateraniro ari kunyura ku mbuga z'umudugudu, ni ukuvuga Nibature irakomeje, ndetse n'amateraniro y'ibigoroba arakomeje. Ku wa mbere tugira ijoro ryo gutabaza, hanyuma ku wa gatanu tugira umunsi cyangwa se umugoroba wo kuramya no guhimbaza. Ibyo byose kandi bikorerwa ku mbuga z'umudugudu, cyane cyane muri bibiri. Reka rero tubifurize icyumweru cyiza, ndetse no kugomeza kuryoherwa na gahunda Imana yabateguriye muri iyi minsi mikuru. Yesu abahe umugisha. Ari amatangazo yandi, ariko mbere yuko dutanga ayo matangazo, reka dusabe abadiyakoni bazane igiseke ahangaha nk'uko dusanzwe tubikora buri mwaka aha mu mudugudu wa Gatenga. Dusangira n'abakene Noheli n'ubunani. Iki gikorwa rero tuzagikora kwa gatatu, kandi mu migisha Imana yaguhaye, nubwo imiryango yacu tuba twayigezeho, inshuti zacu nabo duturanye nabo, ariko nabo dusengana. Uko wabiteguye muri kano kanya wazana icyo ufite muri uno mwanya ugashyira hano mu giseke, ituro ryo kuzasangira n'abantu badafite ubushobozi muri iyi minsi. Iminsi yabaye mibi, watambuka rero kandi Imana iraguha umugisha. Abandi bo baza kutuzanira hariya mu biro, dukeneye imiceri, kawunga, isukari, ibishyimbo. Ariko nawe ubyumvishije nk'umushyitsi utazabona uwo mwanya, hari umugisha ufite ubu ngubu, waza ugashyira hano mu giseke. Andi matangazo naya rero, iki ni icyumweru cyahariwe abanyamasengesho.
nibyo abanyamasengesho baba n'abanyempano, ariko cyahandi abanyamasengesho buri wese rero aya masengesho aramureba iki cyumweru cy'acyenda. Imana ibaho umugisha. Irindi tangazo ni kubabwira ko muri no misi mikuru dufite amateraniro abiri, tuzajya dukora amateraniro abiri uyu munsi ku itariki 27. Ni amateraniro abiri turi buterane, ntago turi buterane iteraniro rya gatatu, iri ni turisoza, turakora iteraniro rya kabiri tube dusoje. Ikindi ni uko ejo kuwa mbere nk'uko musanzwe mubizi dufite ijoro ryo gutabaza, muzarikurikirana kuri YouTube kuri channel umudugudu ADPR Gatenga. Ikindi mu ijoro ryo kuwa kane twitegura kwinjira ku bunani kuwa gatanu, dufite igitaramo cyateguwe n'umudugudu nacyo muzakurikirana kuri channel y'umudugudu n'amakorali yacu n'ijambo ry'Imana guhera ku isaha ya saa tatu. Ku bunane ni kuwa gatanu nabwo tuzagaruka guterana, dushimira Imana ko dushoje umwaka wa 2020 twinjiye muri 2021. Icyo gihe nabwo tuzakora amateraniro abiri, itano rya mbere tuzaritangira ku isaha ya saa moya n'igice, itano rya kabiri turitangire ku isaha ya saa yine n'igice. Mudufashe kubwira abandi aya matangazo, kandi murabibona muri ino teraniro ko hari abantu basubiyeyo kuko urusengero rwuzuye neza, abaje rero bagasanga rwuzuye basubiyeyo. Niyo mpamvu tugusaba wowe muri bino bihe turi guterana amateraniro abiri mwazaza muzimbutse. Ndetse no ku cyumweru ku itariki 6 nabwo tuzaterana amateraniro abiri, kandi ku itariki 2 tuzegera ifunguro ryera ku isaha ya saa 7 zuzuye. Ubwo rero guhera ku itariki 10 nibwo tuzongera gusubira muri gahunda y'amateraniro atatu. Reka tuvuge ngo Imana ibahe umugisha, kandi rwose iyi minsi yo gusoza umwaka turusheho kubahiriza n'amabwiriza nk'uko byagenwe, kugira ngo tudasoza umwaka nabi. Tubifurije umugisha w'Imana. Reka sabe umushumba rero n'ubundi adusoreze iri teraniro. Okay, dusenga Imana. Sabe umugisha w'Imana. Mana turagushimiye wagize neza wabanye natwe, kandi twakumvise muri noteraniro tugiye gutandukana we kubera hose icyarimwe. Turagusabye kugira ngo ubane na buri wese, ubone ubwo umwami wacu Yesu, urukundo rw'Imana, ufashwa n'umwuka wera, nibibane na buri wese uhereye none kugeza iteka ryose. Amen.